Mwiriwe. Ubu nagarutse kubigisha JCB Backhoe. Ubu nihuse rero, ngiye kubereka ibanga ry'iyi JCB Backhoe. Ibanga ryayo ni aya maburo, aya, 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 aya. Aya maburo afite icyo asobanura. Nk'ubu tuvuge kumanurira baketi, ukoresha iyi buro ya hano. Ubu gutya gutya uba uzamuye. Wamara kuzamura, iyi ya hano biteganye ni ukumanura, uhita ugira utya ukamanura, sibyo? Ngira ngo murabibona. Noneho kuyora ukoresha iyi, kumena ugakoresha iyi. Ni ukuvuga ni ubu kiriya gipawu, ubu gutya ngiye kuyora, nakoresheje iyi buto, iyi buro ya hano. Ubu gutya ngiye kuyora, noneho ndamanurira hano. Ubu gutya ni ukumanura, ubu gutya ni ukuzamura. Amanura hariya, namara nkayora. Nababwiye ko kuyora ari aha. Namara nkayora, murabibona ko ubu ndi kuyora. Murabibona, kuyora naka ukoresha, ngira ngo muri kubibona. Noneho kuzamura umuzigo ni iyi buro ya hano, ugira utya, ubu buzamuye. Noneho kuzengurutsa umuzigo ngo uwumene, uzana kuri iyi buro y'aha ngaha iteganye n'iyi ya hano. Ubwo gutya uba ujyanye ugiye kumena. Kumena nababwiye ko ari iyi buro ya hano. Ubwo hano nyine, ubwo wamennye, warangiza ukagarura nyine, ugarurisha ibikoresheje aha ngaha.